Cover over over. Wewe ntabwo wigeze ufata ibisambo. Reka nze nkwereke urugiye kugicakira. Sora kariya gace gafite imitwe ibiri kwa nk'ari inkoko, ndamucakira naraho nawe ndamugurukana nawe. Do you copy? Reka ndi kumva akantu gakoma shamenyaye. Gufungura. Ay, umva umuhumuro w'akakaritasi banakara bana banje. Reka nze. We ntacyo ushobora mukaritasi, ntacyo shawe, ntacyo we ntacyo. Icyo ni igiki kiri kunyandizara iyo se yambwa ngo ni Wa mukaritasi, ufite uruhago rw'inyama iwanyu. Mwabibonye neza, muhagarare neza, reba nawe neza, urakubona. Uyu ni ntacyo wateye. Oh, no. Oh, no. Aha, reka nze nyifate, urumva anyifate, biba bigoye. Allo, nibyita muvugana. Allo, allo, sinamariza hari se ko batamfata? Allo, ni njyewe mbyita nyine. Allo, ko mutavuga se? Nyine ubukire ndabushaka. Njyewe naribi, njye mukije naribi. Oya, amarezo ko mutavuga se? Ko mutavuga mwoga hambirwamo ibikaritazi ko bitabu. Allo, mumfate mwana, mumfate inyamariza buzi. Ego, allo, ibikaritazi byanjye kumva ubuse barabona njye nadakeneye gukira. Njyewe ndababwira ati munje bakampamagara, none dore banze kumfata kandi dore iracyari izi nomero. Ubundi umuntu ashaka kwigira muri Amerika, ibikaritazi ntabwo biri kumuvugira. Nabibabwiye sha, ndagatebetebe, ndakamara amasonga, ninga indacyumba gihita gwenda. Umwana wa Rwasa, ni umwana wa Sabiri koko, ndi umwana wemerwa w'iyi Paraside, utibagiwe Mangwende ku ruhande rw'ibumoso na Ombarenga ku ruhande rw'iburyo. Ndabakindaga kanigende. Urisaza, uraturya ukagenda. Igikoma ndagapfa, amakara ya 50, isukari ya 500, ndagaca. Ukongeraho n'ifu y'igikoma ya 200, ugashyiraho n'amazi, ugashyiraho n'isafuriya naguze, n'ibyo uri gushyira muri urwo ruda rwawe ubeshya abana banjye ngo uri kubereka filime. Wagicucu we, reka nze urambona sha. What the fuck? What the fuck was that?